Ubwo nyine njye biransaba ko nzicara nkamuganiriza. Kandi mpari oya sibaho, rekera ugura usa nabi kandi nsabi. Kiriya nimugwemo kabisa, dore aka kakubera. Ikibazo ni kimwe wikoraho. Kandebe se. Oya. Simbona ari akasengeri se cyangwa agahantu ko hejuru? Menya ari akajipo. Nta nubwo wapfa no gusobanukirwa ibyo ari byo. Tureba ko k'umukara kari Ni hejuru. Ak'indaya. Ak'indaya. Nta kundi kuntu byagenda, ariko ushobora kujya gushakana n'umutubuzi, ntabwo Mva ndi twabyizeye. Nawe nk'iri riba riri kuvuga iki? Iki uyu ni umuntu hagati. Iryo Iki? Iryo. Ariko ubundi ntiwaritswemo n'abadayimoni wowe? Urabona ari muzima? Waba uri gushukwa n'Ayisha, reka Ni Yesu nkubwire. ashimwe, ni Yesu ashimwe. Reka ngubwire, ahagurutse aho ndi wabivuga. Kubera nta muntu. Ngana.